Safi, hari, uwo mwahoze muri mu itsinda rimwe, Urban Boys, Humble Jizzo aherutse kubyara. Hari ubutumwa wamugejejeho bwo ku Ntabwo. Ni ukuvuga ngo ntabwo muvugana? Ntabwo tuvugana. Ni ukuvuga n'ubuzima bwanyu, biba mu buzima bwanyu byararangiye nyine, kubimenya ntabwo. Hari igihe iyo turi Imyaka mu bintu- 10 kamwe ntabwo Ah, hari ari iyo turi mu mike. bintu, hari iyo turi mu bintu, nkeka ko ko nabisobanura, ariko ibintu tuba turimo, hari imyumvire iba ari mike ku bantu bamwe na bamwe. Simvuze ngo ni side runaka cyangwa ni side runaka, ariko avec le temps harimo abantu barumva. Ni ukuvuga ngo ibi biracyari bubisi, ntabwo Kubera yuko erega imibanire yanyu tubeho, ikiri turiho. iri ya yindi, Nizera yuko mu minsi izaza tuzahura duti: "Bite, ni byiza, amakuru ki, umwana yarakuze," tukishima, tukavuga neza. Ufite icyo cyizere? Ya. Ariko burya gutandukana, nk'uko bivuze, abantu babanye imyaka 10, biba bigoye ko bahita bakupa nyine bikarangira. Habayeho gukupa, ahubwo aho utabarinkinga bongera ngo babe inshuti wongere zisanzwe. Bahuze. Mucatinge ngo kuko ubundi akenshi unanareba se imyaka 10 mwavuganaga n'ubuti: "Hey, ese tereke madamu wenda umukopina wabyaye ameze neza, ko numvise ko arwaye?" Izo chat imyaka 10 zari zimeze zite? Ariko nka Humble Reka nkubwire, yagutahiye ubukwe, ariko no mu byavugwaga, amabifu yavugwaga hagati yawe na Nizzo cyane ntibyavugwaga cyane. Si byari bihari ko njye ibyo na Wowe na Humble nta bifu zihari cyane zari Wowe ziri. Hari ikintu navuze, ijambo ngo ibyavugwaga rigomba kuvaho, ko ngewe ninjye uvuga ibintu uko byagenze. Humble yakubwira, undi yakubwira ko njye ibyo ndi kuvuga kandi byavugwaga, kuko abenshi abantu baravuga ibintu batazi. Ni ukuvuga ngo muri make na Humble harimo ikibazo gikomeye. Oya, ibibazo ndi kuvuga byari iby'akazi. Twaranabikemuye. Kubikemura no kubona tutakiri kumwe. Kandi kuba tukirimo twarabikemuye, abantu bumva ko byapfuye, twarabikemuye ibibazo, urabibona. Sasa rero hari ibintu byinshi biba bihari nyine. Chat zisanzwe ni twagiranaga zakabaye zikiriho, ariko ntabwo ziri, kubera ko ibyo twavuganaga twahuzwaga N'akazi, ntabwo mwari mufitanye ubucuti. Akazi rero, akazi ndimo ni akanjye nka Safi Madiba. Nubwo rero sindi mubaze ni siko mutari gusohora indirimbo, n'urugero, sindi bubaze ni ese. Oya, niyo mpamvu nkubajije ku bigendanye Ah, n'urubyaro, kuba yarabyaye, mwabaye inshuti quand même, ntabwo Oh, mwahuzwaga actually, n'akazi ari muri gusa. Amerika, ari muri Amerika. Njye nizera ko duhuye namubaza byose. Ariko gufata kwandikirana, kuko urumva niyo mu itangazamakuru habuze dusigara utera intambwe. Amezi 7, umwana umugore wanjye yujuje amezi 8, arabura iminsi 2 ngo yibaruke. Ibi ntabwo mbizi, mbisoma nk'uko ubisoma. Umuntu yibarutse rero sinajya kwihuruza, nanjye nkomeza gusoma nk'abandi, nta commentinga, ni Imana imuha umugisha, urabyumva, wabyumvise. Okay, hanyuma Safi, wenda dusoza, bavuze ko nta butumwa wamwohereje kwa ko n'ubundi mutakiganira. Hari icyo wamubwira ariko twumva muri aka kanya, hari ijambo wamubwira nyuma yo kwibaruka? Ndamwifuriza ibyiza n'umwana muri rusange. Okay, urakoze. Tujye mu butumwa abantu bohereje dusoze. Hari ibibazo bitandukanye bagiye bamubaza. Hari uwatwandikiye hano, uyu nguyu akaba yavuze ngo: "Ikaragwe, Tanzania, nawapata vizuri mno, twende mpaka ta Unaona? Tamaki." Ati Karagwe, ahise Karagwe ati ibintu bimeze neza cyane. Hasi nilikwambia. Kabisa. Hanyuma undi ati: "Safi, ndagukunda cyane." Atubyumve rwose, ni Sylvain wikayonza. Ati: "None se Safi na madamu ntarabyara?" Aratwite se ahubwo? Hari ibintu rero rimwe na rimwe turimo kujya tuvugira ahantu nk'ahangaha ikizaba, kuko urumva hari ibintu by'ubukwe turimo gupanga tutararangiza, turacyari muri procédure y'ubukwe. N'ibindi rero bizagenda babimenyeshwa, nako bazagenda babibona, banakumenyeshwa, bazabibona. Iyo umuntu abyaye mutampostinga nyaboneka. Hano hari uwatwandikiye avuze ati: "Ese epa sinzi niba ari we wabisubiza, Safi yajya muri Guma Guma?" Icyo kibazo ntabwo ari njye wagisubiza, bizaterwa n'amabwiriza azaza y'irushanwa. Njye ko nanagisubije. Wowe ntabwo wanajyamo, ni uko byagenda kose. Ngira ngo hari n'indirimbo basaba kuba ufite kugira ngo ube wajya mu irushanwa. Si icyo. Indirimbo zawe ku giti cyawe, umubare w'indirimbo. Buri Guma Guma ugiye kuza, buri haba hari ibintu bashyiraho nyiza Ama critères. Critères atandukanye buri uko ugiye kuza. Gusa ku giti cyanjye ntabwo music focus mfite ari iyo kujya muri Guma Guma. Hari uwatubajije ngo Ko iyo niba experience ndayifite. Ngo hari indirimbo uteganya gusohora mu minsi iri imbere, ngo se yaba yitwa gute? Ku wa kabiri ndasohora indirimbo yitwa ngo Hero. Hero, mu minsi iri imbere, kuwa kabiri? Ku wa kabiri hari Ejo iminsi bundi. 2. Okay. Hanyuma hari n'uwigeze kubaza ngo nta gitaramo bategurira, wenda yashaka nko kubaza bya bamenye ngo Nk'uko wabigenjeje mu album. Majyepfo. Dufite igitaramo nyine nka label mbarizwamo, kizaba kirimo Harmonize kuva muri Tanzania ku itariki 23 i Musanze na 24 kuri Camp Kigali. Kuno kwezi. Yego, reka duhinire ahangaha rero, tugushimire ko wabanye natwe, ariko dusoza ari icyo wabwira abakunzi bawe. Oh, ndabakunda. Ku wa kabiri ndashyira indi manto Hero. Oh, ibindi byo nzakubona tujya tuvugana nyine. Nzajya nza muri samedi détente, mu mahumbezi, ahantu hose ibintu bigende neza. Sawa, urakoze cyane, Safi. Murakoze.